Hari igihe biba ngombwa ko isazi nyine uyicisha inyundo ikomeje kubangama cyane. Isazi ukayicisha inyundo, ibyo bintu birumva bibaho? Hari ukujya kwica isazi rero ugiye gukoresha inyundo, bikarangira rero wikubise akaguru cyangwa ukikubita akaboko. Ariko uriya mutipe ni umugome. Mva ko najyaga mvuga ngo ndi umugome. Chéri, uriya wararenze. Reka gutekereza ku bugome bw'uriya mugabo. Azahanwa, sibyo? Imana nawe ubwayo izamuhana, kuko umuntu wica, na Bibiliya bivuga neza, umuntu Gusa wica ntabwo akora nimufata neza. nubwo ntanamwica, Chéri wanjye. ahantu njye nawe tuzahurira nta katsi kazahamera, kuko tuzaharwanira. Nina polisi, nzamuha polisi nabanje kumaramo Chéri, igikombe. Wambabariye ugacira ingano. Reka, wagira ngo nzamufate, nimara kumufata gutya mpite muhereza polisi? Ni Yego, gutyo. bamuhane. Nta kintu mukozeho. Chéri, bamuhane. Oya bébé, ngomba guhorera bariya bantu. Tuzabahorera mu buryo bwiza buciye mu mucyo. Ntabyo umuco nyine, umucyo ndawumva, yego nibyo. Bébé, ibaze umuntu nk'uriya bakagenda nyuma y'uko yishe Kami, nyuma y'uko ashatse kunyica, bamufate, polisi igende imufunge, agende arye ibigori nyine Ii, abirye nyine. Nyuma y'amaraso ya Kami yamenye, nyuma y'uko ashatse nanjye kundangiza. Reka azabirye. Chéri. Byibuze Chéri, utangiye Chéri, bamubwire. kubabaza. Bamubwire, byibuze njye ngomba kuzamuhereza muri gereza n'amenyo afite.